Twajyaga dusanga ahantu bamaze kwica abantu hari mass graves, harimo ibihumbi, 1500, 3000, tugasangamo abantu imibiri yabo igishyushye, batarapfa, bataranoga. Bamwe twabavanagamo bakaba bazima. Ariko bigeze aho mbwira aba bantu, ndavuga nti, maze rero nimunabibona mwo kuzajya munabimbwira, muzongera no kujya mubinyereka, kuko akazi kari imbere ntabwo gashaka kubona ibintu nk'ibi, kuko wabibona akazi wakoraga ukagakora ukundi. Ntabwo ntigeze ngishaka kubibona, mujye mubimpisha, ntimukanabimbwire. Hajya twaragura abana, abagore bari aho, harimo abakiriho n'ubu ngubu. Hari uwo nasanze ngira ngo mu 2004, twagiye i Murambi na kane ngira ngo, mu bintu bya genocide. Hari umwana umusore wahagurutse atubwira ko twamutoraguye mu mass grave afite ngira ngo imyaka 7, amaze gukura. Amaze ndamubaza nti: "Se ubaho ute, kubaho ute?" Sinamubazaga ibindi, namubazaga mu mutwe we ukuntu. Ubwo kandi amaze atubwira ko abantu bamwiciye umuryango we n'abo bagerageje kumwica icyo gihe tujya kumutoragura mu mass grave, atubwira ati: "Aba bantu ejo bundi mwarabarekuye." Ubwo urumva kumbwira mwarabarekuye ni ukuvuga ngo nawe ufite icyaha, icyaha cyo kurekura aba bantu. Rwose ndamubwira nti ndacyemera, ndamubwira nti icyo cyaha ndagifite, ariko ukimbabarireho, kuko ntabwo ari icyaha cyo kugira nabi, ni icyaha kijyanye no gukora ibidashoboka. So mubajije nti: "Se ntubaho ute?" Ntiwumva, mubaze nti: "Buracya bukira ubaho ute?" Umwana arandeba ngo kubaho, ngo mbaho, ngo rega ngo tubaho kubera ko tubwira ngo tubeho. Umwana niko yanshubije, baravuga ngo buri munsi kandi uratubwira ngo tubeho. Kubitubwira tubaho. Niba uyu mwana rero afite umutima nk'uyu wo kubaho, wo kurenga ibi, kumwica kuko yarapfuye, kurenga uko yapfuye, uko yarangiza akambwira ati turubaho kuko tubwira ngo tubeho. Ndetse no kuvuga ngo tunabana n'aba ngaba batwishe ejo bundi warekuye. Nicyo yambwiraga Murambi hariya. Ati baratwishe warabarekuye, urangiza uratubwira ngo ntitubane, ati turakwemerera turabana. Niba icyo gishoboka, niba uyu mwana ashobora kubaho akababarira aba bamwishe, ninde mu Rwanda hano utatinyuka ngo ahagarare avuga ati twakoze ishyano rwose, mutubabarire? Kubera iki batabikora? Niba twarabwiye abana bamariwe imiryango bafite imbunda, twabwira tuti ntimwihorere, ntimwice abantu, abantu barabica ariko mubyirinde, bakabyemera. Erega iyo batabyemera ubu ngubu tuba tuvuga indi nkuru. Iyo batabyemera, iyo tutababwira ngo bumve tuti musigeho mutica, ibyo James yavugaga, harimo bamwe bageraga batya nyine ukanamwumva. Tukabafata, tukabafunga, ariko habaga ari nka 1%. Byarenze, hari noneho n'ababikoraga bangiza bakica. Hari uwavugaga ati: "Mwatubujije kwica, ariko aba bantu batwiciye ntabwo ari abo kureka gusa ngo bagende gutya, kubera ko ndi bumwice mukajya kumfunga cyangwa mukajya kugira gute." Bakagenda akamwica, yarangiza akirasa. Urumva uburemere bw'ubwo buzima bwacu bw'u Rwanda uko bumeze. Ntabwo ari ubuzima busanzwe. Mujye mureka kubikinisha, mujye mureka babashinyaguze bo hanze bo babikinishe, ariko mwebwe ntimukabikinishe, kuko baba bashinyagurira. Ntukajyeho ngo ukinane useke n'umushinyaguzi ugushinyagurira. Ibintu biremereye kubwira abana uti musigeho mutagira icyo mukora, ndetse babikoze ukabahana, bageraho bakabyemera, ariko barangiza abandi kuki abandi batatinyuka bavuga bati nk'ibi ngibi mwakoreye hano, abantu bamwe batinyutse bakavuga kuki ikirimo kiremereye kirusha icyo ni iki? Ibyo ngibyo ubwabyo kuki bitabigukoresha mbese ahubwo? Ariko ubu icyaje kuba, ibintu byose abantu babihinduye politiki. Nabyo barabishakamo politiki.